Alright, nkuko bisanzwe rero reka nkuzanire amakuru nkomoye mu gihugu cya Demokarasi ya Kongo ndetse ku mupaka wacyo n'igihugu cy'u Rwanda, aho ibintu bisa nkaho bikomeje kugenda bihindura isura. Kino gitondo rero nibwo twohereje amakuru dutohoje amakuru avuga ko hano ku mupaka w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abaturage bo mu karere ka Rubavu bakomeje kugenda bagaragaza ko bafite impungenge cyangwa se bahangayikijwe n'uko mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari intambara. Ngo kandi iminsi yaciyeho ubwo habaga hari intambara hano mu gihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo, ku byagendaga bigaragara ko aba FDLR ndetse n'abazalendo bakomezaga bashotora ndetse barasa mu Rwanda. Ngo dore ko nakubwira ko kuva iyi ntambara yatangira hari amasasu agera kuri 4 amaze kugwa mu Rwanda, akaba yakangiza abaturage ndetse akaba yanagira ibyo yangiza. Nakubwira ko no ku munsi w'ejo barashe umuturage w'u Rwanda ikirenge isasu rivuye muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Ibi ngibi leta y'u Rwanda yiyemeje kubibona nk'ubushotoranyi leta ya Kongo ikomeje kugenda ikora, cyangwa se FDLR ikomeje kugenda ikora ariko yihishe mu isura leta ya Kongo. Dore ko leta ya Kongo ubungubu yahinduye uburyo bw'intambara, isigaye itera u Rwanda ibinyujije mu mutwe w'inyeshyamba wa FDLR. Rero nakubwira ko nyuma y'uko aho ahangaha mpagaze, ngewe mpagaze ahitwa i Rubavu, aho hakuryanye ndi kubabona imisozi Kibumba ndetse n'undi musozi witwa ku mabere y'umukobwa cyangwa se ku mabere y'inkumi, nkuko abantu bakomeje bamaze kumenyera uwo musozi. Uyu musozi rero ukaba uri muri imwe mu misozi yakomeje kugaragara neza ko yakomeje kuberaho urugamba cyangwa se isibaniro hagati y'inyeshyamba z'ayo 23 ndetse n'umutwe witwaje intwaro wa FDLR wifashijwemo n'ingabo za leta ndetse n'abandi bafatanyije rugamba, harimo ingabo z'Abarundi ndetse n'ingabo zigenda zitandukanye n'urubyiruko rw'imbonerakure ruturuka mu gihugu cy'u Burundi. Nakubwira ko rero hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo nubwo hakomeje kubera imirwano, nyamara abaturage batuye i Rubavu bakomeje imirimo yabo kuko bizeye umutekano barindiwe na RDF igisirikare cy'u Rwanda. Dore ko mu minsi yatambutse ubwo hagenaga hari ugenda habagaho udutero shuma, FDLR yakomezaga igenda itera hano igisenyi ikica abantu, ikica amatungo, ngo ndetse ikajya n'abishimuta, ikajya n'ibyishimuta. Ariko kuri uyu munsi nakubwira ko ubungubu ikigaragara cyo ni uko leta y'u Rwanda yakajije umutekano ku mipaka yayo. Ngo dore ko ubungubu bigoye cyane ko wava muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ukinjira hano mu gihugu cy'u Rwanda, ngo waba uturutse hose biragoranye kuko hose umutekano urapanuye kandi ngo urizewe. Ngo hashyizweyo aba special force cyangwa se abo mu mutwe udasanzwe nibo bashinzwe kurinda inkiko cyangwa se umupaka w'u Rwanda, mu rwego rwo kugira ngo leta ya Kongo cyangwa se abo bafatanyije hatazajya n'uwibeshya akayibera mu gihugu cy'u Rwanda akaba yagira ibyo yangiza cyangwa se yagira uwo ahungabanyiriza umutekano. Mu itangazo ryashyizwe hanze n'umuvugizi wa leta y'u Rwanda Ronald Rwivanga, yatangaje ko igihugu cy'u Rwanda cyo icyo kizakora ari ukurinda imbibi zacyo gusa ngo ikintu kizazihangana ntikizihangane ubushotoranyi bwa Kongo, dore ko Kongo imaze kubigira akamenyero cyangwa se imaze kubigira nk'umuvuno, ngo ikomeze gushotora u Rwanda irurasaho, nyamara u Rwanda rwo rukayihorera. Ibi ngibi rero ngo u Rwanda rusa nk'aho ruri gutanga abagabo ku bihugu by'amahanga, kuko leta ya Kongo imaze kugenda ibigira akamenyero. Buruko muri Kongo habaye intambara ntihabura igisasu kigwa mu butaka bw'u Rwanda, nyamara ibi ngibi byose leta y'u Rwanda ikabyereka amahanga, ikabyereka n'isi, nubwo batababireba batababyitayeho ubwo bakomeje kwirebera ibijyanye n'izindi ntambara zibigenda ziba hirya no hino. Ariko leta y'u Rwanda yakomeje kugenda itanga cyangwa se itanga impuruza igaragaza ko igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kiyitera kinyuze mu mutwe wa FDLR cyangwa se kiyitera kinyuze mu mitwe igiye itandukanye. Dore ko rero ubungubu leta ya Kongo ikomeje kugenda igaragaza ko iyo ikintu yifuza ari uko yasubiza inyuma umutwe FDLR wa 23 wayizonda cyangwa se wayizengereje. Uyu mutwe wa 23 leta ya Kongo ivuga ko ukomoka mu gihugu cy'u Rwanda ndetse na Uganda, nyamara wa 23 barabihakana. Dore ko n'ubundi ubwabo biyemerera ko ari abakongomani ba nyabo, ahubwo leta ya Kongo yo ikaba itabyumva. Ikindi ni uko hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igihugu cya Uganda nacyo kiri mu bishinjwa ko byabitera inkunga mu mutwe wa 23, nyamara Uganda nayo ikomeje kubihakana. Nakubwira ko rero u Rwanda nk'igihugu gifite abaturage kandi kigomba gucungira umutekano, ubungubu
nacyo ntacyo cyo icyo gishaka no gucunga umutekano wacyo ku mupaka wacyo dereko rero abaturage badahangayitse nka mbere uko ngo ubu ngubu umutekano urushijeho gukazwa ku mupaka w'u Rwanda na Congo nubwo ngo baza ntago bahagera doreko amasasu cyangwa se imirwano imaze iminsi ibera ikibumba abaturage bayumvaga ariko bakikomeza imirimo yabo kuko nubundi ingabo z'u Rwanda ngo zirahari kandi zirahagaze ziteguye kubarinda ibi byanatumye kuko ingabo z'u Rwanda ziraho hafi leta ya Congo ntago igikora cyane bisa nk'imishotoranye bwo kwinjiza cyangwa se bwo kuba abasirikare bayo bakinjira ku mipaka y'u Rwanda baturutse I Congo kubera ko babizi neza ko umunsi bazarikinisha bizarangira biba byariye y'amazi y'ibisusa dore ko nabo bizi neza ko biteguwe kandi bakakirirwa neza hano mu gihugu cy'u Rwanda ingabo za RDF rero ngo nazo nta kindi zishinzwe nta n'ikindi zikurikirana ndetse n'abari muri Congo ntacyo zibwiye icyo zireba ni abaturage b'abanyarwanda batuye hafi ya Congo ngo by'umwihariko nk'uko baba barabirahiriye ko bagomba kurinda umutekano w'abanyarwanda bose nta n'umwe uvuyemo rero ngo ni nayo mpamvu ubu ngubu bahagaze ku nkiko z'umupaka w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo aho ibibera muri ayo mashyamba baba babyumva ariko bo bategereje uwahirahira cyangwa se uwahinguka ashuka cyangwa se yibeshya ko yatera u Rwanda ngo uwo nguwo rwose we ngo ntabwo yakikura mu Rwanda ari muzima ngo ndetse niyo yahikura ngo yazagenda ariho abyirahira umwuzukuru we ndetse n'abana be bose yaba abazabyara ndetse nabo yaba yarabyaye kubera ko ubu leta y'u Rwanda iyo ntacyo izongera kujindukira Repubulika ya Demokarasi ya Congo kuko ngo igihe yihanganiye kikaba gihagije dore ko leta y'u Rwanda ikomeje gutakaza abaturage ikomeje no gutakaza gutakarizwa icyizere n'abantu benshi aho bagenda bavuga se niba koko leta kuko ikomeje gushota u Rwanda gutya n'igihe icyo ruvuga ibi ngibyo ntibyaba ari ubugwari nyamara leta y'u Rwanda igaragaza ko kuba iyo nta kintu ikora kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo atari kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo hari icyo yirusha cyangwa se irusha imbaraga aho Repubulika ya Demokarasi ya Congo yo ikintu u Rwanda rirusha kwituriza kugira ngo amahanga ndetse n'isi muri rusange bibone ko Repubulika ya Demokarasi ya Congo ikomeje ubushotoranyi bwayo ku gihugu cy'u Rwanda maze u Rwanda narwo rugakomeza rutanga abagabo ndetse runatabariza abaturage b'abatutsi by'umwihariko bari muri Congo bakomeje kwicwa n'umutwe wa FDLR uyu nguyu n'ubundi wasize wishe abatutsi mu gihugu cy'u Rwanda batagira ingano aho wasize wishe abarenga miliyoni maze igatuma n'abandi bagirenga miliyoni 3 bajya mu buhungiro iyi FDLR rero igeze muri Congo ngo yahagaritse ibikorwa byayo byo kwica abatutsi na maginga yangaya iracyabica nakubwira ko ubu ngubu igiye kumara imyaka isaga 33 muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo nyamara nubwo igiye kumara iyo myaka yose ngo nubundi iracyica abatutsi ikindi kandi nubwo igiye kumara iyo myaka yose FDLR ikaba ikomeje kugenda igaragaza ko hano muri Congo iyo itazahava ngo nyamara igihe cyabo cyayo kigeze ngo ive mu gihugu cyabo igende rero ngo umukogomano hirahiye yerekana ibi ngibi leta imugwa nabi cyane ngo ku buryo ahita anakurwa ku butegetsi wakibaza impamvu yakweta kurwa mu mirimo wakibaza impamvu leta yako ikomeje kugusa nkaho ihagarariye ku ruhande rwa FDLR cyane ku buryo iba yanga cyangwa se itanashaka umuntu uvuga nabi FDLR kugeza naho abitwa abayobozi bayo iyo ugaragaje ko ushyigikiye udashyigikiye umutwe wa FDLR uhita ushyirwa ahantu twakita ahabi cyane FDLR ikimara kujya muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo yinjijwe mu gisirikare ndetse bamwe muri bo bahita bashyirwa mu mutwe urinda perezida uzwi nka Special Forces cyangwa se Special Unity cyangwa se abajepe rero abangaba bakimara kujya hano muri Congo niyo mpamvu byahise bigaragara ko leta ya Congo nibura yaharakaniyongereho mu bya gisirikare ngo ibi ngibi bikaba byaratumye leta ya Congo yishimira ndetse ikanizera by'umwihariko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo kugeza naho ubu ngubu FDLR ifatwa nka bamwe mu basirikare bakomeye cyane b'abakongomani akaba ari nayo mpamvu usanga hano muri Congo iyo uvuze nabi FDLR uba usa nkaho uvuze nabi igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo icyo nakubwira cyo rero nuko ngibyo bakigira byose ntawe uzatera u Rwanda ngo arushobore ni nayo mpamvu ingabo z'u Rwanda zifite ibikoresho bihambaye ndetse ziniteguye kurwana zose ziri ku mpaka w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu rwego rwo kugira zicungire umutekano abaturage batuye I Rubavu mu rwego rwo kugira ngo hatazagira uturuka hakurya I Congo akaza akavogera umutekano w'u Rwanda cyangwa se akaza akavogera ubusugire bw'u Rwanda akanarwicira abaturage amakuru ya ZTV show yo nakagaruka ayandi ni mukanya tutakoresha cyangwa kibageza amakuru gatanu kandi uko dukomeje tunyenda tuyageraho murakoze kandi muhahe muronke mugire umunsi mwiza.